Niba koko ari we, niba ashaka koko ko igenda, kuko ushobora gusanga wifitiye mission uvuga ati Rayon Sport mu gihe ikirimo ntizarenga aha, izajya ibaho itariho. Byashoboka nabyo, ntawamenya, kuko umuntu waje gutya agwiye abantu batari bamuzi, jya umubona ukenge, umubone muri optimisme ko ashobora kuba koko ari umuntu uje guhananira iterambere rya Rayon. Ariko unavuga uti: "Ese bibaye ko na Sadate yaje ari byo avuga kandi tukaza kumubona mundi?" Njye nuko mbivuga. Agafata iyo ya mbere akajya gukuramo ayo mapfundo akiri hejuru, byakunda pe. Aho ngaho niyo ntambwe ya mbere abantu bahita bavuga ati: "Wa muntu ni umureyo, ashaka itera imbere, ashaka gukusanya n'amaboko, dore ko abashyize hamwe nta kibananira." Ariko abantu batazaza yikandagira avuga ati: "Ejo nasubira muri RIB, ejo RGB yakongera ikampamagaza, byagenda gute?" Ibintu nk'ibyo ngibyo. Nuko njye mbibona, kandi bashyize hamwe ubundi byakunda. Icyo ni kimwe. Ariko nanone inama nayo ngiriye, ubwo nari nyigiriyewe bari abagabo nabo: mwabagabo mwatanze amafaranga yanyu muri Rayon kuva kera, mwahembwe gutukirwa mu ruhame, niko navuga, n'inzego bitakabaye. Mwahembwe gushyirwaho icyasha ko mu kintu muyoboye gikorana n'inzego mbi zitari, ni ukuvuga ngo zirwanya leta. Mwahembwe kuvuga ko mwatangaga ruswa, mwahembwe ibintu byinshi twagiye tubona. Niyo shusho mufite. Uyu munsi uza gutrebisha akajyamo nabi bikazamugeraho intuze, ntazagira icyo asakuzaho. Mwitonde. Ntazatanga abagabo. Uburyo bwonyine njye numva bakanasubiyemo n'ibyo byose byavamo, nibasubiremo nk'abashoramari, bavuge bati: "Rayon Sport ku mwaka nzajya nshoramo miliyoni 50, twese wenda turi abantu 10, ni miliyoni 500 cyangwa se 100, zibe miliyari kuri saison." Bibe ari ubushoramari bushoboka, ejo umuntu ataza kuva, kuko n'ubundi kuvuga ngo mu 2022 hari umuntu ugitanga amafaranga adamufitiye ingaru, nabyo ntabwo, kandi hari uburyo wayatanga akagira icyo agarura. Muvunyi abwira ati: "Jyewe mbahaye miliyoni izi, ariko namwe muzambara hoteli yanjye yo mu Birunga ku Kaguru." Ati: "Miliyoni 100 ngizi kuri saison." Haji Yusuf avuga ati: "Mfite amamodoka nkodesha, bizagira gutya." Prosper avuga ati: "Nzana imyuka iriya by'amagazi byo kuruhuka byo kwa muganga." Buriya niyo spécialité ye, ni umuhanga cyane muri biriya bintu cyane. Avuga ati: "Kugira ngo abantu bamenye kampani yanjye Rayon Sport, muzajya muyambara wenda ku myenda yo ku myitozo, aho mwakora imyitozo no muri échauffement mbere ya match, mugomba kuba muyambayeho wenda imbere, mu gihe mufite n'undi mufatanyabikorwa wenda w'ikinywagi uri inyuma." Ni urugero. Ariko kuzamo bavuga mu bihumbi bibiri na mu kinyejana cya 21 nta muntu ugitanga amafaranga miliyoni 50, 100 ngo yafashije. Oya, oya, ibyo ntibibaho, kandi n'abacuruzi nabo barabizi. Niyo nzira yaba ari rwose nyabagendwa, Rayon ikunguka ikanabaho neza. Burya Rayon ifite umutahe wa miliyari n'ibirenze ibyo yabikora, ku isoko izagera hariya mbere. Nta mukinnyi wabenga Rayon Sport hano muri iki gihugu mu bene gihugu, oya. Abajya muri mukeba si uko banayikunda. Wapi. Ahubwo Bose nuko ntayo ari amaco, nuko nzana umugati, twese tuba tubizi, nuko bavuga bati: "Hariya niho umuntu ari stable." Ese Niho tujya umuntu tubumva babitangaza? Ajya gukoza Inkoko umugati. irishwa ifi. Bazi ko no muri Rayon umugati wawukoza, bambe inkoko wayikoza ku ifi, ni naho bajya. Noneho nkubwiza ukuri, mbere yo gutekereza hariya. Ah, cyane. Ikibura muri rero ni ugutahiriza umugozi umwe rega. Nicyo gikuye muri byose, kuko niba wibuka buri za 18 zose ntabwo wigeze kumva saga bapfa ngo amata. Umwe ati: "Ndahagarika imodoka nyiha amata," undi ati: "Abantu bishwe n'inzara." Ni ukuvuga ngo Si icyo buri umwe cyonyine, buri harimo umwe n'izo nzego ariko zindi zakagombye gukomora, Byanze ntizibone wenda Rayon Sport ziyibone nk'ikindi kintu, ariko zibone nibihera gutya, muri abo oya. ngabo, abo bateranye bari kumwe no Abo mu nzego barabikoze byanze kenshi. Yes. Kandi ntibijya nzi nigeze kuba hari ahantu narindi bagiye, Rayon Sport igiye gusinyana n'umufatanyabikorwa, ntavuze sosiyete, ntikinabaho, yaguzwe n'indi, ariko bari bagiye gusinyana, sinzi telefone yajemo bita bipfa. Twe turi aho ngaho, turi abanyamakuru nka batatu bicaye inyuma, aho batwicaritse nyine mu ntebe ziba zitubereye cyangwa se zijyaniye n'urwego rwacu. Dutegereje ko umuhango uba. Telefone yaraje, abandi bari kuri ya table, bya bitable binini bijya kumera nk'iki ngiki mu bavoisine bariho, ariko kinini kigera hirya, n'intebe zijyanye kuko ushobora no kwegama amaguru akajya mu kirere ntacyo baye, bameze neza, amakositimu, baba biteguye ko bagiye gusinya. Izi telefone sinzi aho yaturutse, ntawamenye, ntibigeze basinya. Hashize imyaka nk'10 icyo gihe, ntawamenya rero ibyo ari byo. Ni ukuvuga ngo hari ugusenya umugozi umwe, ibyo ndabyemera, ariko n'ibyo bindi byo gukeka ngo ikipe n'iki bika, Bikaza. Ubwo rero jya nuko nabyumvaga, ndumva nta kintu mfite kuva kuri rero Rayon Sport. Yangaye. Yewe, ikintu kimwe mvuga Oh, Rayon. kuri iyo ngingo, Bayihora iki? ku kintu kimwe mvuga kuri iyo ngingo, Rayon Sport yanjye sinzayiheba. Abahoze bayobora Rayon rwose, Rayon. ntimutinye, ntimutinye. Biyahura. Nimwegere ikipe muyifashe, ni ikipe yanyu, ni ikipe y'Abanyarwanda bose rwose. Intambwe mwateye yo guhura na komite iriho mukaganira ni intambwe ya kigabo, kandi tuzi ko nibyo mwumvikanye.